akomeye icyizere cyishi ubucukumbuzi ndetse no kudaca ku ruhande mu birango n'umugore mu rugendo rwe ndetse n'akazi kakora ka buri munsi k'itangazamakuru uyu ari mu bagore ba mbere hano mu Rwanda wacu bazwi kandi bakomeye akurikirwa cyane hirya no hino itangazamakuru bikomeye yaba ibikorera kuri internet ku maradiyo ndetse n'amateleviziyo umunsi ku munsi biramwiyambaza bimuha ibiganiro ndetse bikamutumira kubera ubuhanga ubuhangange ndetse n'ubusesenguzi akora bigatuma abamwumva ndetse n'abamukurikira bakomeza gukunda uburyo akoramo akazi ke avuga ko mu kazi ke ka buri munsi akora k'itangazamakuru agira abamukunda ndetse n'abamutinya bivuga ko abamwumva benshi batamuzi bamukurikira ariko hakaba ibice bitandukanye hakaba abamukunda ndetse n'abamutinya avuga ko atarashidikanya ko harimo n'abatamwemera cyangwa se batemera ibyo akora ibyo bikanavamo ko harimo benshi bamutuka bigatuma hari abamwita amazina atari meza kubera kumwitiranya bati uyu mugore ni ishyano ni igishegabo ni ishinzi uyu ni umwihanduza cumu ikihebe n'ayandi mazina menshi cyane bamusebya kubera kutamumenya uyu mugore wagiye ugaragara cyane hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga mu mashagi atandukanye avuga byinshi ndetse bitandukanye asesengura inkuru zivugwa hirya no hino yaba izo mu buzima za politiki ndetse n'izindi zitandukanye umwe mu bagore b'abahanga umwe mu banyamakuru bakunzwe kandi bakurikirwa cyane ariko akagira umwihariko w'umuhanga kutagira ubwoba gucukumbura gusesengura ndetse no kudaca ku ruhande no kudatinya gukora inkuru atitaye ku cyakurikira iyo nkuru mu gihe yamaze kujya hanze uretse ibyo n'umwe mu bagore baciye ku bitangazamakuru bitandukanye nka Radio Flash FM, Radio BNB FM umwezi amaze no gusezeraho mu minsi yashize ariko ubu ngubu akaba ari umwe mu banyamakuru ufite ibitangazamakuru byabo bikorera ku muyoboro wa YouTube ari byo mama urwa Gasabo ndetse n'icyo yashyize mu mazina ye bwite umutesi SCOVIA ibi byombi byose bikorera kuri murandasi cyangwa se ku muyoboro wa YouTube uyu mugore wabaye kimenya bose kandi kubera inkuru zicukumbuye yagiye akora ubuvugizi butandukanye yagiye akorera abaturage uburyo abaza neza ibibazo bye biri mu bwenge ndetse n'uburyo asubizanya ubushishozi n'ubwenge mu gihe abajijwe ikibazo n'umunyamakuru mugenzi we uyu yagiye avugwaho inkuru nyinshi zigiye zitandukanye kandi zatumye abantu bamutinya aha twavuga nk'inkuru yakoreye ku rugamba rwa M23 ndetse n'ingabo za FARDC guhura kwe na General Sultan Makenga n'ibindi byinshi ibi byose byatumye abantu bavuga yuko uyu Mutesi SCOVIA hari umwe mu bantu badasanzwe umwe mu bagore badatinya muri kiganiro turashaka gusubiza bimwe bibazo wajyaga wibaza nk'igituma uyu Mutesi SCOVIA akomeza gukundwa na benshi agakurikirwa kimutera gukomeza gukora inkuru nyinshi zitandukanye adaca ku ruhande adafite ubwoba ndetse nakura ubwenge n'ubucukumbuzi n'ubushishozi ashyira mu nkuru ze zigatuma zikundwa na benshi urugendo rwe rw'ubuzima kuva avutse kugeza akuze mukamumenya akinjira ari umwuga w'itangazamakuru wamumenyekanishije cyane hirya no hino ndetse n'ibindi byinshi wajyaga wibaza kuri uyu mugore udasanzwe amaze kuba kimenya bose hirya no hino uyu mudamu uteye utya uvuga utya udaca ku ruhande utagira ubwoba niba koko yaba afite umugabo nk'uko bivugwa cyangwa se afite abana cyane yuko ibi biri mu bintu atakunda kugarukaho hirya no hino n'ikibazo kijyanye n'umuryango adapfa kugisubiza ibi byose n'ibindi bibaza ibyo naguteguriye mu kiganiro cy'uyu munsi mwegeranyiriza ibintu byinshi bitandukanye ndakubwira akantu ku kandi kuva ku ntangiriro ndetse kugera ku iherezo uramenya byinshi kuri uyu mugore udatinya kandi w'umuhanga wamaze kwigarura imitima ya benshi ndetse wamaze no kumenyekana hirya no hino aha wageze niho ukwiriye kuguma ko niho ugiye kujya ukura inkuru nyinshi zigiye zitandukanye izivugwa ku bastari wakunze ku byamamare kwa protisiye ndetse n'abandi batandukanye wagiye wumva ariko utamenye byinshi kuri bo ukaba wifuza kubamenya nge wumva nitwa Zizu 24 nguhaye ikaze amazina yiswe n'ababyeyi ni Mutesi SCOVIA yavutse mu mwaka w'1986 avukira mu gihugu cya Uganda aho umuryango we wari warahungiye akiva mu buhungiro we n'umuryango we batuye mu ntara y'iburasirazuba bw'u Rwanda ariko kuri ubu akaba atuye mu mujyi wa Kigali ubwo ari mu kiganiro n'itangazamakuru Umutesi SCOVIA avuga ko ubuzima yakuriyemo busharira bwamuteye gukomera akagira umutima ukomeye akaba ariyo mpamvu yavuye mu mugore ukomeye cyane udatinya Umutesi SCOVIA yavuze ko yabuze mama we witabye Imana akiri muto cyane ngo ikaba binagoye ko yakwibuka isura y'ibaganira maso ku maso nk'uko yitabye Imana akiri muto ngo ibi byatumye papa we atangira gufata inshingano zose z'urugo maze atangira kumwitaho we n'abavandimwe be SCOVIA we yari akiri muto cyane
kuri ubu ngubu SCOVIA ni umugore w'umugabo umwe n'abana babiri umukobwa ndetse n'umuhungu. SCOVIA tumuzi nk'umunyamakuru ukomeye cyane hano iwacu mu Rwanda, kuko nk'uko nabibabwiye yakoze ku bitangazamakuru bitandukanye nka BNB FM, Radio Flash FM, ariko kuri ubu ngubu akaba ari gukora ku bitangazamakuru byiwe bwite yabo mu rwa Gasabo ndetse n'umutesi SCOVIA. Ibi byombi bikorera ku miyoboro wa YouTube, akabazwiho cyane gusesengura inkuru byimbitse, inkuru zitandukanye haba mu miyoborere, ubukungu, ubutabera ndetse n'izindi zitandukanye. Uyu mugore iyo agaruka ku rugendo rwe rw'itangazamakuru yemeza ko Nenore rwa Nyange yari umunyamakuru ku gihe, ariwe watumye ashyira imbaraga mu gutangira kano kazi ndetse akamufasha cyane mu gutangira. Avuga ko uyu ngo yari wamuteye imbaraga ndetse akamukangurira no gutangira itangazamakuru, ndetse uyu ngo akanamwigisha uburyo bategura inkuru, uburyo bayitunganya ndetse n'uburyo bayishakira umutwe cyangwa se titre. Avuga ko umunyamakuru wamubereye icyitegererezo, akunda kandi umubera urugero umunsi ku munsi, ariko urangije none ubu ngubu bakora kuri Radio Isangwa Star. SCOVIA avuga ko mu gutegura inkuru ndetse no kuzikurikira akesha akunze kwita ku za politike, iz'imanza, ubutabera, ibi byose ngo bitewe n'amacenga abarimo cyane hagati y'abavoka ndetse n'abashinjacyaha. Ivuze kuri ibi uhita wibuka neza cyane urubanza rwatumye amenyekana cyane, abantu bagatangira kumwitaho bakamukurikira bitewe n'uburyo uru rubanza yarobaye hafi akarukurikirana akantu ku kandi, agatangaza byinshi kuri uru rubanza akabivugaho ndetse n'ibyo benshi batari bazi bakabimenya. Ku rubanza rwa Ishimwe Byodoni Prince Kid ubwo yari akurikiranyweho icyaha cyo gusambanya abakobwa babaga bitabira irushanwa rya Miss Rwanda. Muri uru rubanza umutesi SCOVIA yabaye ikimenya bose aravugwa hirya no hino kubera uburyo yakundaga kugaragaza ibimenyetso ndetse akasesengura cyane iby'uru rubanza. Yabaye ikimenya bose kubera uburyo yakundaga gucukumbura ndetse akenshi akagaragaza ibimenyetso ariko utamenya aho yabikuye. Ibi rero kubera uburyo yakoraga inkuru yuzuyemo ubuhanga agaragaza ibimenyetso, byatumye ababikurikiraniraga hafi cyangwa bakurikiraga iby'uru rubanza bamenyaga byinshi byaberaga imbere. Gusa ibi byaje no kumuviramo gufungwa igihe gito ubwo ikigo cy'ubugenzacyaha RIBU cyatangazaga ko abantu bakwitondera kuvuga bize no gutangaza byinshi kuri iyi nkuru ndetse no kwivugira ibyo babonye byose, ngo cyane yuko urubanza rutararangira. Ibi byanyuze mu kiganiro umuvugizi wa RIBU yagiranye n'itangazamakuru agira ati: "Ntabwo byemewe kuba watanze ubuhamya ku kirego icyo ari cyo cyose habaho kumukwena." Ibi kandi byatumye abantu benshi bahuza ikiganiro umutesi SCOVIA yari yise operasiyo yitabwa muri yombi rya Press Kid. Kuva ku itangiriro ndetse no kugera ku iherezo ry'iki kiganiro yagagaje ibintu bitandukanye byinshi bitari bizwi na buri wese kuri iki kibazo cya Press Kid. Ni byinshi. Uyu munyamakuru kandi yanamenyekanye cyane ku nkuru yakoze ku mirwano yahuzaga ingabo za leta ya Congo FARDC ndetse n'umutwe wa M23 yabereye mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Aha abandi byasabaga yuko bitabaza ibinyamakuru bitandukanye bakareba amateleviziyo, bakumva radio ndetse bakajya kuri interineti bagashaka amakuru. Uyu mugore we ntagaruka yabigenje uko byasabye yuko yigerera ku rugamba. Ibintu byatunguye benshi kubona uno mugore mu mashyamba ya Congo yagiye kwishakira amakuru ariko ari kuri tele. Si ibyo gusa, kuko uyu mugore aherutse no kujya mu mashyamba ya Congo ahari ibirindiro bya M23 gukorana ikiganiro n'umuyobozi w'izi nyeshyamba General Sultani Makenga. Ibyo benshi biyumvishaga ko bitashoboka we yarabikoze. Ibinyuma yuko abantu babibonye byatumye bakomeza kwibaza ivanga ndetse n'uburyo uyu mugore akoramo akazi ke, umurava n'imbaraga ndetse n'ikimumara ubwoba. Muri aka kazi k'itangazamakuru SCOVIA yakora ngo byabereye igisubizo benshi, ngo hari benshi babyungukiyemo ngo bigeze mu buvugizi akora maze abaturage bagasubizwa. Aha duhita twifashisha urugero rwiza nk'izamurwa ry'umushahara wa mwarimu ndetse na muganga. Bivugwa yuko mu biganiro byinshi bigiye bitandukanye n'ubuvugizi yagiye akora ngo byatumye kino kibazo kimenyekana, ku cyane yuko ngo umushahara wa mwarimu ndetse n'uwa muganga ugereranyije n'akamaro bafitiye abaturage ngo nibyo bakoreraga abantu, ngo bitari bijyanye n'umushahara bahembwaga, ngo bituma badatera imbere ngo babeho bishimye nk'abandi. Nyuma yuko nanone mituweli ngo byari bigoye cyane kuyivurizaho, ngo cyane yuko byasabaga yuko ujya mu karere mituweli wayitangiyemo. Kugira ngo byumve neza, bivuze ngo byasabaga yuko usubira mu karere ka Bugesera niba ariho watangiye mituweli do sante, ukavira ubavaho uri gukorera cyangwa se Kigali maze ugataha ukajya kwivuza. Ibi byose byari bibangamye bikaba biri mu byagarutsweho n'uno mugore, arabyegeranya maze bazanya kuha Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Nyuma byose biza guhabwa umurongo, bijya ku murongo, umushahara wa mwarimu urazamuka, uwa muganga urazamuka ndetse na mituweli do sante iravugururwa. Kuri ubu ngubu umuntu ashobora kwivuriza ahari, bivuze ngo n'ubundi ukiyitanga wemerewe guhita utangira kwivuza aho uri hose. SCOVIA ni umugore w'umunyamurava ufite umutima ukomeye kandi utagira ubwoba, ngo keretse gusa iyo hari uwo yakoreye ikosa, ngo cyane yuko anagira ubwoba bwo kumureba mu maso
ngiyo hari cyo yamukoshereje ngo nubwo bidakunda kuba kenshi ko yakorera ikosa umuntu kandi amezi karikosa. Avuga ko kubera uburyo akora amakazi ke kitangaza makuru n'uburyo ategura ibiganiro by'iyo bitandukanye ngo hari abantu benshi bamutinya, hari abamukunda ndetse hari n'abatamukunda ngo ibyo ntabishidikanya ngo kandi ngo ntanuwo yabyangira. Ngo havamo na benshi bamubwira amagambo akomeye, abamutuka bamwita igishegabo, ishyano, ishinzi ndetse n'andi magambo adashimishije ngo kandi ngo gusa ibi kuri we nta kintu na kimwe biba bimutwaye kuko bidahindura uwo ari we. Avuga ko uko wamutuka kose cyangwa uko wamwanga kose ngo ntibyatuma ahagarika gukora ibyo akora, gukora ubuvugizi, gukomeza gukora akazi ke kandi kinyamwuga, ngaharanira gukora byiza cyane kugira ngo uzisange we wamwangaga hariho umukeneye. Ntabwo ushobora kwirengagiza sinario yabaye ya iraguha prudence. Iki ni ikirego umutsinzi SCOVIA yareze mu uno mugabo amushinza kumutuka ndetse no kumwandagaza bikabije. Ibi byari ndenga kamere ngo maze kwihangana kurashira ahitamo kumutanga mu nzego zibishinzwe. SCOVIA yavuga ko yababajwe cyane n'ibitutsi uyu mugabo yamututse nyuma yo kwanga kumutumira mu kiganiro, hanyuma undi mugisa nko kumwihimuraho aramutuka aramwandagaza amushyira ku karubanda amagambo ateye isoni. Hejuru y'ibi bitutsi ngo yarengejeho amagambo akomeye cyane agaragaza uburakari. Ubwo hari imbere y'ubucamanza iraguha prudence yakamubwiye aregagwa byose na SCOVIA, avuga ko ubushinjacyaha buterekana ibimenyetso bimuhamya icyaha neza nk'uko bikwiye. Ubwo yabazwaga niba umurega ibyo avuga atari byo, iraguha prudence yabwiye urukiko ati sinjya guhakana ko SCOVIA adafite ishingiro ry'ibyabaye. Mu kuvuga atya uyu iraguha yiteze gisa n'umutego, abwira urukiko ko yandikiye ibaruwa madamu Mutesi SCOVIA amusaba imbabazi. Yemeye urukiko ko rumuhamya icyaha gusasaba imbabazi uwo rukiko ko yakoreye icyaha. Si ibyo gusa kandi kuko uyu mugore nawe yigeze gukora inkuru maze nayimuta mu mazi abira. Ni inkuru yakoze atabariza abaturage bo mu karere ka Rubavu aho yabasabiraga kubakirwa ikiraro cyari cyarangiritse cyahuzaga uduce tubiri. Abitangaza avuga ko hari ibihamya bifatika nyuma yo kuganiriza abaturage bo muri aka gace. Nyamara ngo ibi byose nta shingiro byari bifite ngo kuko inkuru yari ikinyoma cyambaye ubusa uko ari gushaka gukurikirwa n'imwe twita views. Maze ibi biza kumenyekana nyuma y'uko Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Musabyimana Jean Claude akurikiranye neza ikibazo ahigamije gushaka umuti ndetse no gukemura kino kibazo abaturage bo mu karere ka Rubavu byavugwaga ko bafite. Ariko ngo nyuma biza gusangwa ari ikinyoma cyambaye ubusa ngo kuko kino kiraro hari hashize imyaka igera kuri 3 cyuzuye kandi cyarubatswe. Nibyishimo bimuvugwaho. Uretse ibyo kandi uyu SCOVIA yegukanye Influencer Award nk'igihembo cy'umwe mu banyamakuru bagize akamaro bavugiye abaturage nk'umwe mu bagize uruhare mu gutangaza inkuru zagiriye abaturage akamaro ndetse akaba umuvugizi wa Rwanda. Uretse kandi kuba akora umwuga w'itangazamakuru akaba azwi, akaba akunzwe, akaba akurikirwa cyane, akaba agira amagambo akomeye ndetse ari mu bwenge bwinshi. Uretse ibinyamakuru kandi nagarutseho haruguru yaba mama urwa Gasabo ndetse n'umutesi SCOVIA byose bye bikorera ku muyoboro wa YouTube. Afite n'iduka rikomeye cyane mu mujyi ricuruza imyambaro Mutesi SCOVIA Fashion Shop. Ngayo nguko ngibyo byinshi rero wajyaga wibaza kuri uyu mugore ukunzwe n'abatari bake ukurikirwa cyane akaba amaze kuba umunyamakuru ukomeye cyane uzwi hirya no hino kandi wubahwa na buri wese. Ngayo amateka ndetse n'ibigwi by'uyu mugore umaze igihe kitari kinini mu mwuga w'itangazamakuru ariko umaze kwandika amateka akomeye mu itangazamakuru ry'u Rwanda. Aha rero nanjye niho nshyiriye akadomo ku kiganiro cy'uyu munsi, ngushimira ko wagikurikiye ukacyumva ukarinda ukirangiza. Aha niho hantu heza ugiye kujya ukura amakuru, amateka ndetse n'ibigwi bya stari batandukanye wagiye wumva mu myaka yatambutse. Aha niho hantu heza hize ugiye kujya ukura amakuru, inkuru nziza ndetse n'amateka y'ibyamamare wagiye ukunda ndetse ukurikira umunsi ku munsi. Njye ugutegurira kandi ukakugezaho kino kiganiro. Nitwa Zoo 24 ndagushimiye.